Igifu ni imwe mu nyama zo mu nda zifite umumaro munini mu rwungano ngogozi. Igifu gikunze kwibasirwa n'uburwayi butandukanye bushobora no guturuka ku mpamvu zitandukanye. Dr. Mutabazi Jean d'Amour ni umuganga w'indwara zitandukanye arasobanura uburwayi bw'igifu. Hari ukuntu igifu kimeze gisa nk'ikiriho kiba kiriho utuntu tutwoya. Noneho iyo wakirwaye, hagenda hapfuka. Hagapfuka twatuntu tukarinda dushiraho tushinzwe gutanga ya misemburo ifasha ibiryo kugogorwa iyo wabiriye. Kuko twose tugenda duharuka, iyo duharutse rero urumva ya misemburo ntizongera kuboneka. Igikurikiraho nuko ibije byose, niba ari urusenda, niba ari ibiryo birimo aside nyinshi, biraza bikakigeraho ingaruka yo kwangiza rwa ruhu. Uko kwangirika kwa rwa ruhu bikaza kurangira havuyemo ibisebe. Dr. Mutabazi avuga ko igifu giterwa no kunywa inzoga nyinshi ndetse n'izindi mpamvu. Indwara y'igifu iterwa n'ibintu byinshi bitandukanye. Hari kunywa inzoga nyinshi, hari ibiryo turya, harimo noneho na bakteri izwi cyane ku izina rya Helicobacter pylori. Iyo ngiyo mvuze bwa nyuma ni nayo yibasiye abantu benshi. Iyo Helicobacter pylori yo ni nambi. Iyo uyirwaye ntubimenye ukajya uhora wivuza igifu ukabona ntigikira, kandi iyo ikumazemo igihe kirekire n'ubundi birangira iguteye uburwayi bwa kanseri y'igifu. Helicobacter pylori ni agakoko, ni bakteri, agakoko ushobora kwandurira mu myanda, mazi mabi, mu bintu biryo bitasukuwe neza. Akomeza avuga ku mpamvu zitera uburwayi bw'igifu, Dr. Mutabazi avuga ko ibiryo bibikwa mu bikombe ndetse n'ibinyobwa bihindurirwa ibara nabyo bitera iyi ndwara. Ibiryo bitera igifu akenshi usanga ari ibi biryo bibikwa mu bikombe. Biriya biryo kugira bibikwa mu bikombe kugira ngo bizamare igihe kirekire, hari ibintu bashyiramo byitwa za nitrite. Ibyo ngibyo bashyiramo kugira ngo biriya biryo ntibipfe, cyangwa se bashyira mu bikombe babitsemo ziriya mboga kugira ngo ntizangirike. Akenshi iyo bigeze mu mubiri w'umuntu nibyo usanga bivuyemo ibindi bintu bishobora kumuviramo bwa burwayi bw'igifu cyangwa se na ya kanseri. Ibinyobwa nabyo murabona ibinyobwa byinshi biba byarahinduriwe amabara. Biriya bintu bashyiramo kugira ngo biriya binyobwa bihindure amabara, akenshi ibyinshi usanga ari ibigera mu gifu bikakigora, ugasanga bikivuriyemo gutangira gukora mu buryo budasanzwe. Iyo mvuze ngo mu buryo budasanzwe cyangwa butagenzuwe, ni bwa bundi usanga bushobora kukuganisha kuri bwa burwayi bw'igifu cyangwa kuri ya kanseri y'igifu. Uburwayi bw'igifu bukunze kugaragara mu bimenyetso byinshi, ariko mbere ya byose igifu gikunze guterwa no kutubahiriza gahunda yo kurya ibinyobwa bikarishye, uburozi ubwo ari bwo bwose n'ibindi. Muri rusange kigaragazwa n'iseseme, kuremererwa mu gifu, gucika intege, gukunda kubira ibyuya, gukora nabi ku gifu nyuma yo kurya, kuribwa mu gifu, kuruka amaraso, kugira inyota cyane, kumagara ururimi ndetse no kugira isepfu idakira. Indwara y'igifu ni indwara ivurwa igakira iyo yivuje hakiri kare. Ukabimenya hakiri kare, hariho uburyo bwo kuba wavurwa ugakira. Ubwo icyo gihe nshatse kuvuga ngo bitari byavamo ya kanseri, kuko na kanseri nayo ifite ama etapi. Hari kanseri ikiri nshyashya itari yajya mu yikwirakwiza mu bindi bice, icyo gihe iyo ngiyo nayo baragufasha bakakuraho cya gice yagiyeho. Ariko utinze cyane ukagera ku rwego rwo kwikwirakwiza, icyo gihe kwivura birago ntango wivura ngo ukire. Bakora kukorohereza, icyo bakora ni ukukorohereza bakaguha imiti ituma ya kanseri itaguma kwikwirakwiza cyane no kongera iminsi. Abandi magambo, Dr. Mutabazi avuga ko nubwo uburwayi bw'igifu bukunze kwibasira abantu, hari uburyo bushobora gukoreshwa, harimo kwirinda bwa mbere ibiyitera, harimo kwirinda inzoga nyinshi kandi inshuro nyinshi, kwirinda imiti yangiza igifu iyo ikoreshejwe igihe kirekire, cyane cyane iyo bita mu ndimi z'amahanga NSAIDs, harimo izwi kuri ibuprofen, diclofenac, aspirin ndetse n'iyindi, kwirinda kugira umubabaro igihe kinini no kunaniza ubwonko cyane, kwisuzumisha kare igihe cyose wumva ubabara igifu, gufata igaburo ririmo imboga n'imbuto rikize kuri vitamine C, vitamine A ndetse na vitamine D nk'imboga rwatsi, karoti, amamininwa, amagi, amashu, inyanya, amacunga, kuko bigira ibyo twita antioxidant birinda umubiri kanseri. Kwirinda kurya ibiribwa byaciririye cyane cyane inyama cyangwa amafi.
kwirinda kurya cyangwa kunywa ibintu birimo nitrite na nitrate bikoreshwa mu kubika ibiribwa cyangwa ibinyobwa igihe kirekire. Fata ifunguro ririmo umunyu muke kandi watekanywe n'ibiryo. Aime Bote Mushashi, TV1.